Hello guys, nizere ko mumeze neza rero. It's Obozi Krista Boy from Okora TV Show. Murabibona rero turi mu kazi nk'uko mubibona. Twagarutse kuri kamera nyuma y'igihe kirekire tudahuza twagarutse kuri kamera. Uyu munsi rero twifuje ko twabana n'abanyeshuri cyangwa bamwe mu bantu barangije kaminuza turebe ibintu bari gupanga. Uyu munsi rero nifuje ko twajya gusohora umusore wanyu Daraboy. Ndatekereza ko bamwe mu bantu benshi muramuzi yari umuhanzi yakinaga ibintu byinshi yageraga ibintu by'amafilime mbese muri make abantu benshi mushobora kuba mumuzi. Nyuma y'uko bakoze graduation rero twifuje ko twamusura tukareba ubuzima bayo. Nagiye mbona ngo yabaye CEO inyuma y'iminsi ngaye basohoje, nibyo bintu tugiye kugenda tujya kumusobanuzaho kuri Kora TV Show. Wewe nizere ko urakurikirana ikiganiro mpaka kirangiye kugira ngo urusheho gusobanukirwa. N'abatindiye rero reka tugende tujye kumusura tumugwe gitumo. Hari byinshi rero atazi, hari byinshi ntabwo ari guteganya ko twamusura, gusa nari nigeze kumuvugishaho ko nzamusura. Mureke rero tugere mu rugo rwe turibanze turebe bimwe mu bintu ari gutekereza nk'umuntu usoje kaminuza, bimwe mu bintu ashaka gukora. Ngo mwabibonye rero nkuko nabibabwiye twamaze gushyika mu rugo aho twagiye kubana na bamwe mu bantu basoje kaminuza ejo bundi, kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa se babayeho gute, ni iki bari guteganya, n'ibihe bintu bari kugenda bapanga mu buzima bwo hanze, cyane ko ari ubuzima buba butoroshye. Ni byinshi tuba twarabonye, of course tuba tuvuye ku ishuri. Murabizi ko nanjye nsoje uyu mwaka, gusa nibwo ishuri ritangiye, nibwo tugiye mu ishuri ry'ubuzima. Ni ishuri riba rimije abantu benshi, rikunda kubagora cyane. Natwe muri make ntabwo tuzi ikintu tugiye gukora, ariko uko byagenda kose umuntu abagomba kwishimira ibyatambutse na bibiri irabivuga. Niba imirimo yawe yashimwe n'Uwiteka, fata vino yawe inywera. Ejo bundi twagiye dufata amayoga tukanywa tukarya keke. Umuntu abagomba kwishimira agezemo. Twageze mu nzira rero n'abatinde nk'uko nabibabwiye, ngeze n'amahirwe mpita nsanga twambaye bimwe mu mpano yari yarangeniye kuri graduation. None nsanze nawe ari we yaragiye yambaye, murabibona ko turacyari imanga nka mbere. Abantu batatuzi rero reka nangire mu ikazi hano kuri Kora TV Show. Ni byinshi tugiye kugenda tuganira, atangire yibwira abantu bakurikiranye Kora TV Show kugira ngo agende atugezaho byinshi bigiye bitandukanye. Tugwaye ikaze kuri Kora TV Show, atangira wibwira abantu badukurikiye. Thank you, murakoze cyane kumpa ikaze kuri Kora TV Show, channel ya brother wanjye. Ndishimye cyane rero, murakoze cyane kunyakira. Okay, CEO wa Dara Business Group. Niwe tugiye kubana rero, numvise ngo afite brand, twari tutandukanyije ubundi, gusa hari amakuru menshi nagiye menya, nagiye nyumva n'abandi bantu bavuga ngo nzamwisubira mwibarize ngize amahirwe. Murabibona namufatiranyije arasohotse agiye, mwisite mugarura mu nzu. Tubanze tugirane ikiganiro cy'amasegonda makeya cyangwa iminota mikeya, ntabwo umutindira akomeze bimwe mu mishinga ye. Ni byinshi rero ugiye kugenda usobanura se nyuma y'uko ushoje amashuri yawe usoje. Ejo bundi twaze tubona amavideo, abantu benshi bagiye babona amavideo, amafoto wapostinze urangije ishuri. Nibyo koko turangije ishuri, mbese uri gutegura iki hanze? Ni iki ye kintu uri guteganya gukora hanze nyuma yaho usoreje ishuri? Nkuko mubizi, Dara Business Group nyine umva ni Dara, ni kampani yanjye. Ni ukuvuga ngo tubafite ibintu byinshi pe, mwitege ibintu byinshi bya Dara. Imwe twatangiye kuyibahereza hari Modern Bakery, nayo iri mu kimwe mu bigize Dara Business Group. Urumva ni imwe muri proje dufite, iyo yatangiye no kuraninga. Ubu ni ukuvuga ngo ahantu uri hose mu gihugu twakomeza neza muri event waba ufite yose. Event waba ufite yose watubwira, uramutse ubikenere keke, uri umuntu w'umusirimu, dukora keke z'abasirimu gusa. Nabyiyumviye rero, zimwe muri business agenda akora ni ibintu byo gutunganya, ni ibintu by'amabakere, ubwo ibintu by'imigati, ibintu byo gukora amakeke. Mbere yuko tujya mu bintu akora, kubera iki dusanze wambaye gutya ko twari tukumenyereye muri ya myenda? Ya myenda ibiri niwe mvuga, ariko abantu benshi bakuzi barakuzi, hari imyenda twakumenyereyemo ngo bayita ngo outfit, ngo ibyangwe. Ni ukubera iki wambaye gutya? Aho ugereye hanze uhise utangira no guhindura imyambarire? Urumva ubugomba no gusa, navuga ubugomba gusa nk'amafaranga se? Oya, amafaranga nayo ntaraboneka, ariko urumva turasoje ugerageze gushyiramo akantu kakerekana ko wize nyine ku buryo
utagira ahantu ngo use naba abandi bo hirya ku mihanda ariko nyine niyo kunsigaye mfite ni gusa nk'umusi iyo nyine bitakuye ko na bya bindi n'undi nsanzwe mbitsapa ahubwo nuko ubu uyu munsi niyo outfit nana nateguye nagomba kujya mu kazi nambaye gutya okay mwabyumvise rero ngo uyu munsi niyo outfit yari ateguye cyane ko turi no kuwa mbere ni umunsi wo gukora ni umunsi wo kujya mu kazi ni umunsi ibintu bya enjoyment cyangwa byo kuvuga ngo uri kwinezeza biba byavuyemo wabishyize ku ruhande iyi weekend rero byagenze gute ibirori byari bimeze gute ibintu bya graduation ese wabyakiriye gute uri no guselebura wumva ko hari abantu benshi bajya biyima ubuzima cyangwa bakanga guselebura ngo badatakaza amafaranga kubera ubuzima bwanze bagiye kujya mu we wari wabipanze gute cyangwa wari wabiteguye gute navuga ko it was amazing kuko sho yararangiye yo mu kigo ya graduation nkuko ikigo cyo cyabiteguye turangije tujyana kwiyakira nyine bimwe nakubwiraga muri modern bakari nabonye ababikurikiye abankurikira ku mbuga nkoranyambaga babonye ko twakasaga keke kavuye muri bakari yacu tuzatwacishiza ama video nta kibazo ira keke mwabonye twakase niyo muri modern bakari so rero byagenze neza nyuma yaho bikomereza no mu rugo naho turi enjoyinga n'abaturanye n'iki n'ababyeyi so ndumva byagenze neza pe kandi umuntu wese wari wari yarabibonye navuga ko Imana yabikoze neza okay nyuma yuko bira birori bibaye abantu benshi wenda bamukurikira cyangwa mwagiye mubasha gukurikirana statistics ya ama Facebook ahantu benshi mbuga nyinshi ajya akoresha ndatekereza ko mwagiye mubibona ubu ngubu uyu munsi rero mwabibonye ko namwisuriye mbese muri makina mugezeho kugira ngo tugire byinshi tugenda tuganira ese uriya mushinga cyangwa ira business uhise ushyira hanze nyuma y'iminsi ngahe itarenze itatu yuko dusoje amashuri wari warayipanze se yarakoraga uniga wari warabihuje gute n'ishuri wadusobanura kugira ngo abantu bakurikire hano kuri Kora TV show barusheho gusobanukirwa murakoze cyane ku bantu banze ku bantu nyine tujye tuganira cyane ubundi ngiye ndi umuntu usha umuhasara ushakisha nyine ushabika so rero nubwo nigaga urabizi hari amafaranga ugenda ubona ku ruhande utari umuntu buri ugira ubunebwe ubona amafaranga menshi so rero ayo mafaranga ntago nayo fushaga ubusa cyane nabinjoyingaga mu gake ariko nana saving so rero yo save nayo nuko bizi naregeranyije ndangije ngira business idea ndavuga ati na ni gute ntakora ibi bintu cyane ko ahantu ngiye kubikorera nabonaga nta bakompetita benshi bari so rero iyo saving nkeya nari mfite niyo yanteye motivation hanyuma mpita nkora iyo proje nayo narayiteguye niga mu wa kabiri kaminuza so rero mbonye igishoro gisa nkaho cyagezemo ukuntu nakubwiye ko ari ku mafaranga na savingaga ndi ku ishuri nta kintu nakoraga ndi ku ishuri yari save biturutse mu mafaranga ugenda buriya ntabwo abanyeshuri batabona amafaranga ahubwo kuyamanaging nicyo kintu kuva ko hantu hahiye nyine kuva kubaboneka kujya mu turori n'iki twato nato kwibagiza nyine future so rero ngiye na focus nsinze kuri future yego nyizo show nazijyagamo ariko mfite umubare nyine ntera umubare mvuga ati ntazabimbwa batazarinyuza so rero niwo byahereye twakoze graduation capital nyifite yanjye birangira rero mise ntangira ubu nahise itangira kuraninga direct ku bintu byanjye nyine navuga ko niyo business ya mbere dufunguye mu Idra business group kandi hari n'izindi zigipendinga okay uje hanze hakomeye hanze akaze mbese muri make ntabwo business ari wowe wayihanze kuko hari n'abandi bafite bakari aho wajya hose ntabwo wapfa kuburana wari bakari ni iyihe strategy cyangwa ni iyihe innovation nk'umuntu urangije kaminuza uzanye ku isoko ry'umurimo ni ikihe hari igihe abantu bajya batangiza nka business ugasanga isabora nk'abakire yahisa bivamo mbese muri make wowe ni iyihe creativity yawe ni iki kintu gitandukanye n'icyo abandi ku buryo abantu bakurikira kuri Kora TV show bavuga ngo daraboy ubwaje nyine tugomba kumufatiranya ukumva ko mbese muri macyari ikintu bijeje uzabagezaho gitandukanye n'abandi ba competitor bawe navuga ko innovation zo tuzanye ni nyinshi innovation tuzanye ariko
icyambere nababwira muri bakari yacu ibintu ingredient tukoresha nka cake for example kuko nacyo kiri mu bintu dukora cake ibintu dukoresha byinshi bikungahayemo ingredients zirinda indwara ingredients zubaka umubiri ari ukuntu ubona nka makeke buri ibintu biba biri muri cake nta mumaro mwinshi biba bifite nta mumaro mwinshi biba bifite nyine ntago babishyiramo cyane ibifite umumaro mwinshi byagiye ikintu byongera mu mubiri so rero twebwe mu idara business group ira modern bakery hakungahayemo ibintu byatuma umubiri wawe ukora n'ibitera imbaraga ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara muri make indyo yuzuye irimo okay rero naguciye mu ijambo cyangwa ngo kuvuga umuntu wenda ashobora kumva ibyo bintu ngo kekawe ngo urimo ngo bitera imbaraga ngo urimo ngo indyo yuzuye akavuga ngo nzajya ngurira ahandi wenda nzajya nanjye ngura ibindi ku ruhande mbiteke wenda iyo ndyo yuzuye wenda nyikure mu bindi bintu nzajya ngurira keka ahandi hantu niriwe njya gushakira kwa dara winda n'indyo yuzuye winda naba nyikurishe insanzwe nyirya nyibona iwanjye niye creativity yindi umuntu wamubwira nyine ku buryo yahita agira amatsiko yo kugwahira umuntu ugiye mu bakompetita benshi anifuza ngo creativity hari ni ukuvuga ngo twebwe keke dukora biterwa na event watubwiye event yose watubwiye dukukorera keke isa n'iyo event apana handi ubu wagiye mu bukwe bakakuzanira keke isa nk'iyo muri anniversaire so twebwe icyo kibazo twaje kugikemura ni ukuvuga ngo uza abantu bose ugenda ubona bakoresheje keke yavuye muri modern bakery nawe urabyibonera nawe urabyibonera twebwe event wadubwiye tugutegurira keke ibisa na keke twaguteguriye ni ukuvuga ngo niba ari anniversaire umuntu wa niyo iyo keke mwahurira mu nzira yonyine wavuga ati iyi keke niyo muri anniversaire so n'izi ubukwe rero bikaba uko nguko n'ibindi birori bitandukanye navuga ko muri make niyo creativity dufite kandi nta wundi muntu uyifite akarusho ngo ni uko nta wundi muntu uyifite ngira ngo iyo creativity mwayumvise cyangwa innovation kuri dara business group bafite ibintu noneho bigendanye na discount ibintu bigendanye no kugabanyizwa ibiciro ibintu bigendanye setting za price ibintu by'ibiciro mbese muri make ubizeze cy'abantu bakurikirana cyangwa bazajya bahahira abakira bawe mbese muri make muri dara business group nka customer care dutanga customer care dutanga ni cyakoze harimo no kubadabagiza kuko ke kuguze mbere na mbere tuyikugerezaho uyijyanye ku buntu aho event ira free delivery ni nka free delivery so rero icyo kintu buriya abantu bapfa kukigukorera ni bake nawe urabizi ujya gukoresha amaserivisi atandukanye ushobora no kugura ikintu cya miliyoni ni bake kugerezaho kigomba kugera ariko twebwe ikintu nyine kitageze muri miliyoni tukikugerezaho kigiye kuba aho ariho hose mu gihugu so numva ko rero ako nta gashya utapfa gusanga ahandi okay wizeye iki hari abenshi wenda batabikora kuko bashobora kubona bazabikora bagahita bahumba we ni iki wizeye cyangwa ni iki wiringiye ku ruhande uvuga ngo nzakorera umuntu delivery niba umuntu wenda cyane ko wenda business yawe tutaramenya abanzi wenda usobanure n'ahantu ugiye gukorera business mu buryo bwo kugira ngo mubaze kino kibazo ni iyo location ugiye kujya gukoramo iyi business location ya nyayo iri ku kibuye karongi ku kibuye ku mazi hariya neza ariko navuga ko n'ubundi iri hose mu gihugu kuko ikintu wakenera iwacu cyose kikugeraho mu gihugu aho uri hose kubona so na location ni mu gihugu hose okay mwabyumvise ko akora mu gihugu hose ubwo muri make umuntu ushaka free delivery nyine ubwo bazaba bakora free delivery ikintu bibazo nongeye kukubaza ari igihe nk'umuntu ajya ashaka gukoresha free delivery agashaka keke akaba wenda ari Musanze undi ari Rubavu ubwo nyine kohereza uwo muntu niyo mpamvu abantu benshi wenda bashobora kuba banga kubikoresha mu buryo bwo kwirinda ibihombo okay mwabyumviye rero ko agomba kujya bakorera free delivery ibintu by'ibiciro nono setting za price bitandukanye n'iby'abandi bantu kugira ngo abantu bashaka kujya bakugana ariko hari abantu benshi bakunda no kuvuga ngo niyo wahindwa ugatwara ikintu cyiza mbese muri make ibyo bintu nibyo nshaka ko basobanura ibintu by'ibiciro ukuntu biba bisetinze navuga ko ariko sinzi impamvu turi kwibanda kuri keke gusa watubwira n'ibindi bintu mukora kugira ngo abantu bose niba udakunda keke hari ibindi bintu ukunda byaba bikugezeho ubundi ikintu cyose kiva ku mafarini turagikora cyose ikintu cyose uzi kiva ku mafarini turagikora so gusa
ahantu turi kubona abakiriya benshi cyane bisuka ni mu bintu bya keke gatozo ni ukuvuga ngo event yose iri kubera mu iyi ntara iyi ntara ubwo aho utazabona keke yo muri Dera Business Group iyo event nyine izaba itaza ariko nawe urabibona ni ukuvuga ngo ama event yose nitwe turi kuyakorera so rero price ndaza gutanga nimero munsi mu kiganiro price ni hisanga kuko abantu bose ushobora kuvuga price ntoya abantu bakagira ngo wenda niyo ukoreraho cyangwa se bavuga iri ndende bakagira ngo niyo nyine ya nyayo ariko price ni nyine biterwa nawe ubundi price ni wowe uyihitira cyangwa bagatekereza ko ukuva ufite price iri hasi ubwo ukora n'ibintu biri hasi oya ariko twe ni muri VIP mu byibuke umuntu ushaka kutugana ntabwo ari muri za bakari zikishakisha ni modani nyine bakari ni modani bakari ni nako yitwa so rero ibiciro navuga ko ariko bira affordable kuri buri muntu wese gusa turashyiraho nimero ubishaka yahamagara akatwodaringa twe dukorera umukiriya nta nubwo dukorera amafaranga icya mbere n'ubundi nabakira noneho uje ku isoko nabikubwiye hari abakompetita benshi pe hari abakompetita benshi hari abantu benshi bakora ibintu by'amakeke ariko ibyo nibya uko ugiye kureba business na business wabona ukora wenyine byagorana niyo mpamvu rero umuntu aba agomba guhatana ni iki kintu cyaguteye guhitamo iriya business wenda ukaba utaravuze ngo ndarangije ngiye kwirukanka mu bintu wenda ndangijemo byo gushaka akazi ko gukora muri biro mbese muri make niki cyaguteye courage kugira ngo uhite ujya kwihangira imirimo yawe mu busanzwe ubundi njyewe mfite intego zo gukora kampani kampani rero ikora ni nka multi business nyine ikora business zitandukanye so njye rero ntago navuga ko nyine akani kamwe muri business dukora ntago ari nyine ntago Dara Business Group ishingiye kuri Modern Bakery ahubwo Modern Bakery ni imwe muri business ya Dara Business Group so rero ikintu navuga ko cyaneye motivation yo gukora ibi bintu bwa mbere ubwa mbere nakoze keke cyane ko nanjye nzi kuzikora ubwa mbere nakoze keke ni postinze abantu barayikunda barayikunda cyane barambaza si keke wayikoreye bari bazi ko wenda ari njye na ari bayinkoreye tuvuga ati keke rero niyo muri Dara Business Group nyine ni njye uri kuzikora wari wayikoze mu yeshisho ku buryo umuntu yareba agakunda keke atayiri iyo ngo wumve uburyohe burimo nayikoreye ni keke iriya keke rero iriya keke nayikoreye elemente cyane ko ari n'uwa hano nyine yari yaje mu anniversaire umwana wo mu rugo so mukorera keke nshyiraho ifoto ye turayidizayininga dufite abadizayina batandukanye turayidizayininga n'ifoto ye so ayibonye rero yumva biramurenga nyipostinze nibwo abantu bamenye yuko ari yo muri Modern Bakery so rero nawe natangiye ndavuga ati rero kubanywiza ikintu cya mbere bakagikunda nta kuntu ibindi batazabikunda ari nabwo ubumenyi buzaba buri kugenda bwiyongera so ndavuga ati rero reka mbari yo business mperaho ndaza no kubabwira izindi tugiye gukora vuba so navuga ko icyo kintu aricyo cyatumye nkora bakari bwa mbere mwabyumviye rero impamvu yahisemo gukora bakari hari abanyeshuri benshi dusoje kaminuza hari abanyeshuri benshi dusoje uyu mwaka mwarabibonye ibirori bya graduation tugiye mu buzima bwo hanze gusa nyine ushobora kuba wowe utarabona igishoro nanjye ntacyo mfite twese mbese muri make turacyishakisha ariko igihe uri kubona akantu kari gukunda cyangwa ntazagira akazi usuzugura mbese muri make nkawe nasuwe ngiye singiye gutanga inama zanjye ngiye nanazitanga nsoje wowe wagira niyi nama wagira nk'abanyeshuri basoje uyu mwaka cyane ko turi benshi ni ikihe kintu wababwira ikintu rero nabwira abanyeshuri dusozanyije n'abasoje ubushize n'abatarasoza ni ukuvuga ngo ni ukugerageza kugira ikintu cya savage mind savage mind bivuze ngo ni ukugira nyine mind ishakisha ni ukuvuga ngo ubundi kubaho ni ugushakisha kubaho ntabwo wadependinga ku kintu kimwe kubaho ni ugushakisha ukamenya ko ahantu hose ubonye amahirwe ubona ko yabyaza umusaruro so njye rero ngira ikintu cya savage mind niba mfite intego zanjye ngomba kugeraho
nkora iyo bwabaga kugira ngo nzigereho ntabwo nkurikira umurongo umwe kugira ngo nzigereho ahubwo nyine nkora ibikorwa byunganirana ubu ntabwo ngiye nkora ikintu kimwe buri ntabwo nakora ikintu kimwe buriya iyo ukoze ikintu kimwe ntabwo uba financial fit ni ukuvuga ngo amafaranga yawe aba ari ahantu hamwe ni ukuvuga hafunzwe nta kintu wabo so rero uba ugomba gushakisha impande n'imari rero inama nagira abantu bagitekereza ku bintu byo gukora cyangwa se n'abikorera aba CEO bo barabizi ni ukuvuga ngo ni ugushakisha impande zose ntabwo wadipendinga ku kintu kimwe urumva ni nk'uko utafata amagi yose ngo uyatware mu gitebo kimwe uyajyanye nk'ahantu ni ukuvuga ngo iyo ukora ikintu kimwe ufashe nk'aho umeze nk'aho ufashe amagi ukayatwara mu gitebo kimwe uramutse ugize impanuka ugasitara amenekera rimwe nta na rimwe ukuramo ariko ni ukuvuga ngo watwaye ahantu hatandukanye ugira ayo urokora so nk'uko rero no muri business bimeze ukora ibintu byinshi kugira ngo hamwe niya feyiringa ahandi hazamura ahandi navuga ko ari nk'iyo nama nagira abantu bashaka gukora business cyangwa se bari kubiteganya nk'umuntu usoza none akabona ka kazi urabizi abantu benshi ariko ntabwo ndatekereza ko ubu bidakunda kubaho hari abantu benshi basozaga kera ku buryo abanaga n'akazi k'ubwarimu akakanga asoje ngo university ngo nakora akazi k'ubwarimu ugashaka ka kazi ko muri biro nyine ngo gakakaye ndatekereza ko ibyo bitekerezo wenda bishobora kuba byaragiye nta muntu usoje kaminuza yumva ko nta kazi atakora niba ari akazi kose wakora kakwinjiriza n'igihumbi uba ugomba kugakora kugira ngo ubuzima bukomeze kwendera mu gihe rero none wa muntu ari kubona ari akazi kamwe uhembwa igihumbi wenda wanariyeho sinzi ko wenda ariko ako kazi wa saving igihumbi wanariye kaba karenze nta n'umuntu utagakora tekereza ko na umuntu ufite ibitekerezo yo kumva ko ako kazi atagakora yaba agifite imyumvire mibi itandukanye nyine none umuntu wabonye ka kazi kamwe wavuze ko wenda guhengamira ku kazi kamwe nyine aba ntabwo nyine biba biri fair neza ntabwo biba ari neza ubwo none uwo muntu wabonye ako kazi none yinjiza n'amafaranga ari make ni iki kintu wamubwira niyihe nama wamubwira akumva ko ibintu bishoboka ko n'icyo gihumbi yinjiza ashobora kukibyaza umusaruro iki inama na nyine ikintu navuga nta mafaranga aba make buriya nta mafaranga aba make kuko nanjye n'ayo mafaranga nafunguje ira business ntabwo ari make turumva amafaranga atari nyine ntabwo ari make ni mu mamiliyoni sinjiza umubare ariko ni mu mamiliyoni so rero urumva ayo mafaranga ntabwo nayaboneye icyarimwe nanjye nagiye mbika make make ubwo watangiye kuzigama kuva wagira mu wa mbere cyangwa bitangiye kera wigana segonde ni kimwe rero nakubwiraga cya savage mind ubundi njyewe na primaire narasavingaga kuko nibyo bintu mu rugo badutoza cyane narasavingaga na primaire ariko nyine navuga ko natangiye gusavinga neza ngeze muri kaminuza so rero nasavingaga make make igihumbi ijana magana atanu amafaranga make nyine wumva nta n'ikintu amaze ariko naje kubona ko byabaye menshi akabyara ikintu kigaragara so rero ikintu nagira umuntu ufite akazi niyo waba uhembwa make ayo mafaranga ayo make make ayo make nk'ubukire bwawe buri umuntu uri gukurikirana kino kiganiro ashobora kuvuga ngo wenda ushobora kuba ari uko wakuriye nk'ahantu baguha byose kuko ntabwo wapfa gusevinga wifite ikibazo cyangwa hari igihe ubuzima bugucanga ugasanga amafaranga wasevinze ntibisaba kubara wenda hari abantu bajya bafata nk'akantu akabanzajya aniramo igiceri cyangwa inote ubuzima bwakanga ukakamena ukayakuramo kugira ngo ubone uko wiriye umuntu ashobora kukureba akavuga ngo ubwo ni uko wenda baguhaga ibyo wari ukeneye niyo mpamvu wasevingaga bigashoboka sobanura icyo kintu hano navuga ko aho babyumva nabi yego nyine bahamaga ibyo nkeneye ariko nanjye nagombaga nanjye nari nzi icyo nkeneye bahamaga ibyo nkeneye baza ariko nanjye nari nzi icyo nkeneye nyine rero ntabwo amafaranga yose nayakoreshaga yego buriya nta muntu utagira ibibazo yego niyo mpamvu bitwa ikintu cyitwa saving niyo mpamvu ari saving nyine niba saving ukirengagiza urirengagiza ni ukuvuga ngo ubundi ntago buriya hari ikintu ngiye ngira ntago umuntu asevinga amafaranga ari uko yamubanye menshi ahubwo usevinga nyine ubuzigamira ahazaza ni ukuvuga ngo ngiye ukuntu mbayeho ngira utubogisi dutatu iyo mbonye amafaranga fata
amafaranga amwe nkayashyira mu bikorwa bya buri munsi ne guke mu tubazo dutandukanye nagira nano n'indi box nshyiramo amafaranga ya investment yo gushora nyine gushora nshyira mu bikorwa bitandukanye no nkagira n'indi box nshyiramo amafaranga yo kwizigama ku buryo ibyo nashoye binanze nakura muri ya box nashyizemo yo kwizigama ya saving najya kunganira mu investment kugira ngo inyungu ze so rero utwo tuntu dutatu ngiye navuga ko ariko tumfashe nitwo tumfasha cyane so rero ntabwo bivuze ko udafite amafaranga menshi utasaving ahubwo nta n'amafaranga aba menshi ushobora no kubona igihumbi ugasavinga aho 200 ntabwo bivuze ngo uyasavinge yose so rero gusavinga ni goals wiha ni goals wiha na ndikumva nyine ntago ari ibintu abantu bakubwiriza ni goals wiha mwabyumvise rero wenda abantu mumubonye hano bwa mbere kuri Kora TV show ariko niba ukunda gukurikirana Kora TV show sinzi ko dara utaba umuzi wenda n'abantu muzamubona cyangwa umuntu ushaka ko yabaha inama abantu bashaka gukora baba bakora amakeke ibintu byo kwigisha cyangwa byo gutanya gutanga amahugurwa ku bintu byo gukora amakeke gukora ibintu cyane ko mwibanze ku ifarini niyo mpamvu ari byo nahengamiye kuri keke ariko bakora ibintu by'amafarini byose mwatangiye gutanga amastage cyangwa business muracyari kubyeranje ibyo bintu nk'umuntu bashaka ko mwigisha byo biba bimeze bite navuga ko ntago twigisha gukora keke ariko inama turazitanga nk'umuntu we ushaka umuntu ushaka inama mu gukora keke mu byo gukora keke cyane ko rega sina keke dukora gusa umuntu ushaka inama mu bintu bijyanye na bakari bakari muri rusange ushaka inama twazimugira ariko ntago tubyigisha ni inama nyine bwo yajemo kubyiga ubwo ni ugupesa yase inama yo cyane ko nange ari abazingiriye kandi batanyishyuje ibaze ko rero inama zo you are welcome muzaze tubagira inama abantu babishaka ibaze ko none nagusuye nkasanga uri kunywa ari sinamenye ikintu uri kunywa ariko ni ngombwa kuzimanira umushyitsi cyangwa kubwira umuntu agusuye n'ibintu uri kunywa yakumva atanarebaho ukamwihorera none ibaze ko nagusuye n'iki uri kunywa ku buryo udawa abashyitsi nk'umuntu cyangwa ibikubera ibintu by'amabusiness bize cyane kaminuza ubu wumva na wakikubira oya wakikubira reka nkuzanira kantu uri kunywa mutagira ngo twabasuzume muturebero mwamubonye rero dara business group namusuye mu rugo gusa nyine nabibonye ko ari akantu atanayemo na kintu aranamo kabisa okay ndategereje muri rusange kugira ngo nzanire akantu mba ndi gusoma kugira ngo nange ndusheho kwishima ndusheho kugenda njoherwa ibaze mukazanga kugara mbanze numve icyo baturushije aka kantu ko gakorerwa hehe aka aya na amazi asanzwe mba ninywera amazi umbukiranye njya mu kazi ntago najya mu kazi namwe aya amazi arakonje cyane reka wenda mbe nyashyize ku Rwanda datuma dusesa ikiganiro mwabyumvise rero dara business group ibintu byinshi bagende bakora na muntu njya numira hano kuri Kora TV show yose ukubahuka abantu waba ukora iki wabo niwe waba uri ministeri cyangwa pasteri sinjya ngenda nakubajije ibintu byawe byumva ute utuntu n'utundi murabizi ko ibyo bintu mbikunda cyane hano kuri Kora TV show ikintu rero ngiye kubaza CEO wa Dara Business Group na kindi n'utuntu n'utundi nibyo bintu ngiye nashatse kumubazaho kugira ngo agende ambwira ngo abyumva gute niba mubajije ikintu nawe ukaza ukadusubiza muri comment ukuntu byumva ikibazo cy'umunsi rero ikibazo cy'umunsi cya mbere ngiye kubaza Dara CEO wa Dara Business Group ikibazo cy'umunsi ngiye kukubaza cya mbere ari nk'umuntu utanga nk'ijoro cyangwa Imana iramutse kwibwire ngo muri aba bantu batatu ninde naho ijoro hagati ya mama wawe sheri wawe na papa wawe ninde muntu wahitamo kugira ngo Imana imuhe ijoro icyo kibazo ko kigoye uragerageza ugisubize uko byumva n'abantu badukurikiye hano bazatwandikira muri comment batubwire ngo wewe wabigenza gute icyo kibazo rero kiragoye umuntu naho ijoro ari hagati hagati ya mama wawe sheri wawe na papa wawe ninde wahijoro umuntu umwe gusa
aba bantu bose ko mbakunda kubakunda ngiye kuri hano. Okay, barabizi kubakunda wenda batazana bibona kuri ibi biganiro cyangwa ari kubona babivugiye hano kuri televiziyo yakora TV show bakavuga ngo wenda bashyizemo icyeshere wawe akazabyumva kabikaza wevuga kubyumva we mbese muri make ntabwo abantu bose babakunda ni wabo bakunda bingana shyiramo nyine nawe suppose nyine ko ari umahita mufite wabiginza gute icyo gihe rero kubera naba nahuye n'Imana avuga ati Mana eh Mana eh nasaba Imana ikintu kimwe eh nayisaba kwibatwara bose kuko nawe nabyumvise iki kibazo cyagoranye cyamunaniye cyangwa ukaba wasaba Imana ukavuga ngo ubona zongera gutuma nongera kubonana n'undi uza abari bo ujyana umvugiye ibintu mwamwumvise iyo abantu batangiye gutsindwa bavuga ati muvugiye ibintu nisubirije igisubizo none ngo nicyo kintu ngo agomba kugira ikindi kibazo rero cya kabiri ngomba kukubaza uramutse buri cyumweru uko wasomanye uko usomanye n'umukobwa cyangwa uko niba arigize gusomana n'umukobwa warakukaga iryinyo mu cyumweru ubwo bumaze nko gukuka amenya ngahe uko usomanye n'umukobwa ukuka iryinyo ubwo bumaze gukuka nk'amenya ngahe nshaka kunsubiza icyo kibazo na bintu by'amasoni cyangwa byo kunyura ku ruhande ubwo bumaze gukuka nk'amenya ngahe mu cyumweru eh mu cyumweru ubwo sasarindwi nyine mwamwumvise rero Dara Business Group ikibazo cya nyuma nawe uraza muri comment dusubize tubwire ngo uri kubyumva gute ikibazo cya nyuma rero tugenda tugana ku musozo n'umuntu urangije ibintu by'ama business niyo mpamvu ngomba kukubaza n'ikibazo kirekeranye na business cyangwa ibintu byo mu biceri ibintu by'amafaranga baramutse turi abantu babiri umuntu akaduha amafaranga igihumbi ngo tukigabane ariko buri wese ajya arusha hundi jana ubwo watwara amafaranga ngahe baduhaye igihumbi bakatubwira ngo turakigabana ariko muze kundusha w'ijana ubwo watwara amafaranga ngahe wize business ibintu by'imibare ubwo urabizi baduhaye igihumbi nkurusheho ijana undusheho ijana watwara 150 ngiye ngatwara 550 magana nibyo ra abantu mukuri arantsinze koko ndabibonye kwize business arantsinze ngaho mise nimera nashatse kumu challenginga mutubaze twinshi ariko murabibona ko nyine iyo wize nyine ubugomba no gutekereza kure nawe uraza tubwire muri comment ko ubyumva bimwe mu bibazo nabashije gusubiza kubera igihe mwabibonye ko twahita mufateranyije agiye mu kazi na yamaye umwanya kugira ngo tuganire murabibona ikintu nagira inama rero abantu badukurikiye abakunzi ba Kora TV show muri rusange so nge ni kuvuga ngo ikintu ngenderaho ni wake up play ni kuvuga ngo ugomba kubyuka ugasenga hanyuma ukajya gukora ukunze Imana iragusubiza ubwo muri make ushaka ukunda gusenga nakumvise ukunda gusenga abantu banzi barabizi abantu bakuzi barabizi nanjye ndakuzi cyane ndabizi ko twakundaga kuba turi kumwe igihe kirekire ndabizi ko wakundaga n'ibintu byo kuririmba waduteye mwaka gospel gatoya turi kugenda tugana ku musozo nk'akarimbo kamwe n'ibintu mwisabe kuri kamera nibazaze batujajinge bavuge ngo iki ni ibintu ngiye mwisabiye ukatamo nk'aka gospel gatoya bitewe n'umuntu ukunda cyangwa aka gospel kaba kari kugufasha kugira ngo mbese muri make hari n'igihe umuntu ajya gutangira nk'isengesho agasenga bitewe n'akaririmba bitewe n'akarimbo gakunda kumuzamo wadutamo nk'akarimbo gato tugenda tugana ku musozo kaka gospel kaka gospel gerageza bas akaririmbo mw'iminsi nikunda akavuga ngo kumanwa ndaruririmba nijora marira natemba rumarugoba rutuma ndirimba kubimenya yo nibwo buzima wow mwamwumvise rehazi no kuririmba umuntu uzamushaka mbese muri make uzamwandikire kuri nimero wadutamo nimero turi kugenda tugana ku musozo bikarangira abantu bagukurikira nyine ahantu bashaka ko mwajya muhuriza cyangwa abantu mbese muri make nimero nizabisobanura twere kugumeza kugutindira bitewe n'akazi ugiye gukora nimero ya telefone tugenda tugana ku musozo nimero ya telefone dukoresha
muri Dara Business Group cyangwa se Modern Bakery ubishaka waduhamagara kuri 0780 63 34 4. So iyo niyo nimero watubona, watwandikiye kuri WhatsApp, SMS cyangwa se ukaduhamagara, byose biremewe. Mwabyumvise rero, reka tugane ku musozo, mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro bya Kurative Show, tuzasubire ubutaha. Imana ikomeze kubandindira. Ciao ciao, mukomeze.